OG. Mumeze mute? Njye meze neza, wowe umeze neza. Niba utameze neza, nawe bizagenda neza kubera Imana. Nje kukubwira ikire, nje kukubwira ko twahinduye ibirindiro, twahinduye YouTube channel from Kagwa TV Show, tuyishyira kuri Rise from Kiziba TV. Ni TV y'iki? Ni TV yacu, ni TV yawe, ni TV yanjye, ndetse ni TV y'undi. Twaje gukora iki rero? Tuje gukora ibiganiro bigiye bitandukanye n'uburyo mu nkampi ya Kiziba. Niho content zacu, nizo abantu bahora tugira tubibutsa ahantu twasanzwe kuri Kagwa TV Show mutajya mukora subscribe cyangwa ngo duteze imbere. Twashatse agachannel rero turakagura. Tugiye gukora iki rero? Tugiye gukora iki? Tugiye gukora ibiganiro bigiye bitandukanye bimwe mwifuzaga, hanyuma natwe bitugirire umumaro, tubone nayo dushima cyangwa tubone nayo tuboga. Icyo gusaba ni iki rero? Jya kuri Rise from Kiziba TV, ugira gute? Ukore subscribe, hanyuma ugire uruhare muri njyewe, umpeshe udufaranga bro, umpeshe udufaranga, hanyuma nanjye ngire icyo nageraho. Nutakanda akanyenyeri ngo unyohereze amafaranga, ariko kanda kuri subscribe, hanyuma nanjye ngire icyo ngeraho. Reka ishari. Urakoze cyane, nshimye ko ubyumvishije, urakoze.